Ikinamico. Ruha, reba mu kirere sinzi uko byagenze. Niki wanyeretse ikinyakubyara? Mutanya, itegereze sinzi icyabaye mu kirere. Niki se cye ko ntacyo ndora. Naringize ngo ubonye ka gacu katuruka Bunyabungo tukamenya ko imvura igiye kugwa Bukunzi. Wowe hagarara urebe neza umbwira icyo kiriya kimenyetso kivuga. Urabutwe se wamurabyo yarabirizaga mu majyaruguru tukamenya ko umuhindo ugeze. Reba witonze ariko icyo nkwereka kiragaragara. Iriya se niya nyenyeri yahangarizaga hejuru y'ikivi iminsi y'umuvumbi igakurikiraho. Itegereze ukwezi na kiriya kintu cy'uruziga kikuzengurutse. Yampaye nka mbanzamihigo turi Bukunzi. Kiriya ni iki se ubonye ugatangara Mutanya? Yewe urukubo rwakubye ukwezi, amapfa aracyakubye igihugu. Ubwo se urashaka kuvuga iki? Ni ukuri turacyagowe. Imvura ntizagwa nk'uko twari tubyizeye. Oya reka gukura abantu umutima. Simbeshya nyakubyara, urukubo mu kirere ruvuga amapfa azaramba. Wihanura ibinyoma, niherekereza tugende. Ruhanga nyamara sinjya mbeshya, iryo mpanura ririya nararibonye. Ariko Mana y'u Rwanda rwose ubu tuzasonza kugeza ryari? Imyaka 2 yose duhinga bikuma, ubu tuzarengerwa n'iki koko? Ariko se nyakubyara, ko twagenze cyane turagarukira hehe? Yewe ndeka, ubanza twakabije kuzinduka. Ijoro riracyaremereye, umuseke yatinze gukeba rwose. Mbe nyawo, aha tugeze ni hehe? Ndabona ari ku musobe wo mu mayira abiri ya Bukunzi. Yewe ndinda nkubwire. Nguteze amatwi nyakubyara. Yewe ntiza umuhoro nkwereke icyo nkora. Urashaka gutema iki se nyakubyara? Ntiza yewe urakibona. Uragira ngo oya wintinza, ndaba nkubwire. Baretse se? Oya wintera igihe, atagira udusanga hano. Niki rwose wambwiye nyakubyara? Oya yewe ngirira vura nteza abagenzi. Meshi banga nyakubyara urahangayitse. Oya yewe ntiza umuhoro maze niroga umuruho. Wikwiroga umuruho uvukanye umugisha. Uri mwene rwema umusimuzi w'abazungu. Uri mukambanzamihigo umutwari w'Ubukunzi. Mane yanjirwe navukanye umugisha nzasazana umuruho. Wabyiboneye ndahangayitse. Ndashaka guhamura, ntuzamvemo ariko. Niki cyabaye? Umugore w'umutwara ashaka guhamura? Nta mugore utagorwa, nihera umuhoro ndashaka guhamura. Unyagiranywe n'abandi siga utaza guhemuka. Ngo naringize ngo urashaka umutwaro uzagayura. Inzara ni ya twese, inzara nta kintwaye. Naringize akantu nyakubyara. Nari ntekereje ko utinya icyago cya bose. Icyago nihariye nicyo kigiye kumuhura, ndashaka guhamura. Urahamurira iki kutari umupfumu se ntube n'umuruzi? Ariko ndumva mpata ibibazo nkaho ntari nyokobuje. Akira umuhoro mabuje amaze amure dutaye. Yewe gira akantu, akaga kanjye nuko ndera umwana wundi. Ariko nyakubyara ubera arakuba kandi aragukunda. Ruha, uzaho nakuye uweranye na mutaye ari muto. Sinari nkuye kwiturwa ibitutsi. Yewe sogwa kwa nyakubyara, jye mbona nta ugaye neza wagira uwo mwana. Inzara yarateye ntibigeze ugira umurumba nubwo muri agatari wawe. Ni icyo cyinshi intege kubona nshimwa na rubanda, mbanzamihigo akambabaza, akanyikeye kuko bukeye, akantoteza buri munsi ngo mwangira umwana. Aho ntubeshyira mbanzamihigo. Abo hanze ntimubizi, ubu narahiye ndahisha. Nta munsi wira mbanzamihigo atantonganirije uwera. Simbyumva nyakubyara. Nareze uwera mvunika mwese mubireba. Ariko ineza nagize nyiturwe nawe uko bukeye uko bwije. Natwe na mbanzamihigo iminsi ndamuzi n'umutware mwiza. Azi kugaya no gushima. Azi guhemba no guhana. Azi kubabara no kwizihirwa.
birantangaje kumva umuvuga ibyo. Mbanza mihigo umutware w'ubukunzi siwe mbanza mihigo umutware w'urugo. Umugabo mu ngabo, ibyishimo by'abagaragu, amizero y'ababaye, nyakubyara uramugaya. Sinkubeshya Ruha, umugabo mu ngabo mu rugo rwe n'umubisha. Yewe sigaho reka kumena amabanga, nta mugabo udatonganiwe. Mbanza mihigo ntatonganiwe gusa arantoteza. Mbanza mihigo akunda ukuri, nyirizina ry'intwari, nyirizima ararenganura. Waba ari icyo umushinja se? Yo Ruha, nukuvuze koko? Ndayivuze nyakubyara, hari ubwo wahiriwe mu ngabo yaba yaragowe mu rugo rwe. Ye? Uvuze ko nyoko buja ari umunyamafuti? Zirikana nyakubyara, hari ubwo amafuti yanjye ndayazi, nuko ndi nyina wundi. Ndere nk'abandi ndi nyina wundi, ntume nk'abandi ndi nyina wundi. Yewe, mpane nk'abandi ndi nyina wundi. Iteka ryose ndi nyina wundi. Yewe byo sinari mbizi nyakubyara. Ruha, kuko birakwiye. Hari aho mbanza mihigo yakwihereranye wera akamubitsa amabanga ntazi, arantenyekize, arankekikize. Umubyeyi aganiriye n'umwana we bikubabariza iki? Hari icyo wikeka nyakubyara? Uratinya ko baba bakuvuga se? Mbanza mihigo arabeshyera ubusa. Uko azakabya gukunda uwera niko nzarushaho kumwanga. Sinzashyitsa umutima mu ndu wera agihumeka. Sigabo nyakubyara wigambirira ibibi. Numva muzaba wanga amagara yawe. Ndashaka ibango ryo kumenesha ibanga. Numenye icyo wera abwira mbanza mihigo nzabonaho mpera. Niture mbanza mihigo naba ngira mporo wera. Nyakubyara urashaka guca umwana kuri se? Urahora ikiwera ukangana kundohore? Ndabizi kundohore n'umwana wanjye, ariko wera n'uwundi. Wari ukwiye kugira imbabazi nyakubyara. Simbuze imbabazi, ariko ndi nyina wundi. Babarira ubuto bw'uwera, tekereza ubwiza bwe, tinya umukunga. Uwera nakundore ni bene mbanza mihigo. Ruha, ukunda amagara yawe? None se nyakubyara hari uwanga kubaho? Ntihazagira umenya amagambo nkubwiye. Wumvise? Ndabyumvise nyakubyara. Ngwino tuve hano, abagenzi bageze mu mayira. Kudamuye se nyakubyara. Tugende, ntawe uhamura yugaririye ubuhanya. Ariko twari turushye nyakubyara. Ngwino dutahe nisubiyeho. Bigenze bite se nyakubyara? Ngwino nzabigenza ukundi. Uciwe n'iki se intege nyakubyara? Yampima Miranzi ya Nyamunsi arakanyagwa. Miranzi ya Nyamunsi? Umugore wari utuye mu bikombe by'ubunyabungo yanyobetseho urusyo. Miranzi ya Nyamunsi simuzi nyakubyara. Yewe ntumuzi, nzaba mukubwira. Twiyanure dore abantu baje badusanga. Yewe nta bantu bumvise, ni impumu z'ijoro rigiye, ni impumeko umunsi uvutse, ni amarenga y'izuba rije guhura ibisigaye. Nyabo, ngwino nibigenda uko ntekereza nawe ukabimfashamo, rubyiro ntiburara. Uwera utagira icyaha agiye kuzira uruzi. Intwara y'urukundo ni itsindi y'ububyeyi burira nishimye. Wari waje guhamura, urashaka kwica uwera? Ubugenge bwawe burahiga ubugingo. Yewe, vuga buhoro mutanya. Oya, ndavuga cyane, nakubonye, ndakumenya ari byo, uri umurozi. Ariko uribuka ko ndi nyoko buja? Dutahe nyakubyara. Nubivuga ndagucisha umutwe. Ndabizi nyakubyara. Wumvise iyo nkotsa? Ndayumvise nyakubyara. Nuko pfura uyu munsi irakurarira. Ndabyumva nyakubyara. Ngwino rero dutahe niba wikunda. Tugende nyakubyara. Iyo nkotsa irakungurira uwera, uyu munsi ngona ziramuhaga. Gukora ifo mfite nabona nyina zo gukora ibyo nyine yaba yakuzira hanyuma nkareba ko biragiye bisho ko kanyere seka mana y'u Rwanda, seka muhindo, seka muhindagano. Hakire inzoga ushimishe nkuba na mirabyo, muyishimishe gacu kacyo ko na nyina Nyirashuheri. Baseke bagororoke, umunsi imvura yaguye ibukunzi nzabatereka intango. Niko we uwera Karame. Enda hano nkubwire. Niko Karame. nyina ntawe yazindukiye he? Simbizi natangiye gukubura yagiye kare. Niko se
Niki yakubwiraga ejo ku mugoroba ko none gufite agahinda? Yantonganya agakeka ko njya nkubwira ibibangirira kandi yantumaga umuti ku mugezi wa Rubyiro. Umuti umeze uti? Uyu munsi ku mugoroba ndajya kumuzanira inyogaruzi. Ntugenda kubujije urumva? Nintajyayo simukira. Ntacyo gutwara. Nabiguhata umubwire ko ntabishaka. Ntiyarazi ko mbikubwira. Nkubujije kujyayo. Umubwire ko nakubujije. Ariko rero dawe sinzi ko ntubizi mwana wanjye. Buri munsi mba mpangayitse ntekereza ubugingo bwawe. Dawe uzatura hehe umutwaro wikoreye kubera ngewe? Humura mwana wanjye. Nakurwanye uri mutoya. Nzabikomeza kugeza ubwo nzagushyingira ukava mu maso ya Nyirantaho. Dawe ndabizi urankunda. Ariko kugaragaza urwo rukundo ni kurushaho kumunteza. Witinya ndahari ntacyo azagutwara. Ntibikwiye dawe kuba uri hirwe mu rugo rwawe kusenya kubera ngewe. Mwana wanjye wigira impungenge. Nabura n'intebe yabukunzi. Yewe nahara n'ubugingo ariko ukabaho mwana wanjye. Ndabikubwiye dawe. Nyirantaho namubujije guhirwa. Nuhora rero umumpora sinzi ko nzaramba. Wera mfura yanjye. Sinshobora kugutererana. Ntugira nyoko senge. Muri iyi si nta wundi ufite wakurwana uretse ngewe. Ariko dawe nzapfa ndabyiyumvamo. Igihe cyanjye kiregereje. Nabikubwiye mwana wanjye. Nzaheba nabukunzi. Nzaheba n'ubugingo. Nta uzakunshishaho. Nyirantaho arushaho kuntoteza iyo mwatonganye kubera ngewe. Humura ndi maso. Ntugahangayike kubera ibyo. Ahubwo ndakumenyesha ko ugiye gusabwa n'umutware wo mu nkore. Ndabizi ntuzantetereza. Ndabyizeye. Uzakomeza ubwitonzi ngushima. Dawe wintera agahinda. Kubwiye kugiye gusabwa urasubirwa. Niki mwana wanjye? Dawe bagiwe ko mama yaguye mu nkore. Humura ntacyo uzaba. Umutware wo mu nkore ndamuzi. Ni umugabo ntazagufata nabi. Dawe ndatinya. Iryo zina rintera ubwoba. Uratinya ndisi? Ndatinya Nyabingi. Ngo mu nkore haba Nyabingi. Kandi ngo mama yazize Nyabingi. Humura. Umutware wo mu nkore ntaterekera Nyabingi. Ako bavuga ko ntawe utuye mu nkore utayoboka Nyabingi. Humura mwana wanjye. Ndagukunda sinakuroha. Mu nkore se ko ari kure cyane nzasurwayo nande. Nzagusura. Umuryango uzagusura. Ntahaba kure hari uwawe. Nubu dahari se nzagerwaho nande ntagira mama. Mfite kwibuka. Umugaragu nizera. Nzajya mugutumaho akumenyesha amakuru yacu. Atubwira uko umerewe. Kwibuka? Kwibuka ndamwizera. Nawe uzamwizera. Imico ye myiza ikwiye kumushyira mu rwego rw'imfura. Irungu rizanyica muzajya mongeraho mutinze. Oya. Mu nkore hariyo n'abandi bavandimwe muzamenyana. Bazagufasha kumenyera. Uzajyayo mwana wanjye nahaguhitiyemo. Ndabyemeye. Nuko mwana wanjye. Igihe nikigera imvura imaze kugwa mu gihugu. Mbese ubukungu bwagarutse bukunzi. Nzagushyingira. Ndabyumva dawe. Nuko. Uzubahe kandi ukunda umugabo wawe. Uzubahe nyoko bukwe na so bukwe. Nzabikora. Uzamenye inshuti z'umugabo wawe. Uzamenye ibintu azagushinga. Uzakunda umurimo. Uzarere neza abana Imana izaguha. Nzakurikiza inama mu mpaye. Ngaho ikomereza umurimo wawe. Ariko wibuke icyo naguhannye ntugikore. Mana y'u Rwanda iyo nkotsi irakungurira nde? Wera ko nikunga. Kundi uhore ko ari kwibere iyo nkotsi irakungurira nde muri iki gikongoro? Niki? Uri mu biki? Uranshaka wiki? Numva ngo yivugisha umbabarire. Numvise inkotsa ku mutima. Iyo nkotsa si gikungurira ndaba ndahandi. Nje gushaka data buja ngo musezereho. Ujyanywe niki?
ko data ari wowe washima mu bagaragu be bose. narambiwe ko umugaragu biragatsindwa. Urambiwe n'iki? Byanywe n'iki? Ndambiwe gutotezwa byanywe n'umuruho. Aho uzansinda nzagwaho. Kwibuka urambabaje. Wibabara shenge singiye kukuzira, gukunda utabizi, gukunda ntabikwiye. Kwibu ko kurankunda Ngiye kubizira. urazira ubusa. Urwo rukundo ntirushoboka, uri umugaragu wa data. Urabeho ndagiye. Uretse umbwire neza. Urabeho ntandi magambo mfite. Ndagukunda kandi nzagukunda. Zikura umutwaro ntazabona aho ntura. Nzavunwa n'urukundo rudashoboka ubuzima bwanjye bwose. Narabibonye wanyitegereje kenshi. Wabinyeretse utavuze ngusubiza ntavuze. Mbwira igisubizo cyawe niba warumvise ikibazo cyanjye. Kwibu shira agahinda nanjye ndagukunda. Ngukunda urukundo rudashoboka kuko uri umugaragu, kuko ngomba kumvira data. Mbega umwaro nteye agahinda. Nta yindi sano mfitanye nawe. Ibagirwa urwo rukundo ukunda ugira ihirwe. Shenge waretse kumbabaza. Nyibagirwa uzongera kubabazwa nanjye. Ko umugaragu biragatsindwa. Ishimira ukuri nta bupfura burenze ubwo. Ndakurenganya shenge mbwira iryo ushaka so wangize utya. Niki se? Uricuza iki? Ndeka si wowe nk'iminsi yatumye umwana w'imfura ahinduka umugaragu. Urashaka kuvuga iki? Sinari guhakwa nabitewe n'iminsi. Ko data guhatse neza, kwibuka ubujijwe n'iki guhirwa. Singa data buja ndagaka umugaragu nari umwana w'umugabo. Ubu iki utaba umugaragu ukomoka akomeye. Bandundi wundi banirahirwa bandi intwari bandi umutware. None se byakugendekeye bite? Data yapfuye hashize imyaka 10 Bunyabungu baye shyanga. Data ari umutware w'Ubunyabungu. Cyo gihugu cy'u Rwanda. Nyuma se mwaje kubaho mute? Mama yabonye data apfuye. Ashaka kugaruka mu Rwanda. Tiri mu bwato mu kiyaga cya Kivu. Haza umuhengeri mwinshi tujyana hano tutazi. Mwagize Imana mwari mugiye kurohama. Iki cyateye mama kurahira kutazasubira inzira y'u Rwanda. Abonye tumaze kurusimbuka. Wese wageze inute. Wigira ikintu mbaza, njye nakubwiye birahagije. Nushaka unyibwirire, nanjye ubwo Afurika yayigabanywaga amasenge yaheze Ibinyabungu. Urabeho ndagiye. Uzibwire mbanza mihigo. Hari ubwo yaba yaramenye uwo mutware w'Ubunyabungu. Sinzivuga vuba. Mfite ubutumwa bw'ibanga ngomba kubanza gusohoza. Uri intasi se? Ntabwo ndi intasi. Natumwe na mama. Urabeshya uri intasi. Ndabibwira data. Ndabigusabye. Niba umuntu uzambikira ibanga. Ubwo butumwa ni ubuhe se? Udashaka kuvuga. Ngomba gukiza umuntu utanze ariko nge nkabamuzi. Ntibyumvikana. Wavuze ko ushaka gusezera. Uzambikira ibanga. Nzakubwira. Data buje nanyemera gutaha sinzajya kure yabukunze. Kwibu. Ndagukunda. Sinakugambanira. Mbaye ngiye kundora aje dusanga. Ngaho genda rukundo rudashoboka. Kundo karabo wahoze hehe? Ntumpishe bizo mwavugaga nabyumvise. Nakazi kawe. Niki wera mfura ya data kugira rwose utanyizera. Urambaza iki se? Ubaye ute kunsubiza utanyitayeho? Reka ntacyo mbaza. Uwo murasi nabumvise niba ari cyo kikubabaje. Ariko kundoho wowe ko kubwurishimye. Imvura yarabuze inzara iraca ibintu. Urabona hari ukwiye kunezerwa koko. Uwo murashenge ijuru rigiye kutwizihiza. Niba watinyaga ruzagayura. Nyinago nta kizabikiramiye. Imisozi yarakakaye, ibihuru byarasaraye, amasoko yarakamye. Shenge jya wizera. Imvura iguye amahoro yaza imisozi kongera kwegerana. Simbyemera. Sinzi ko imvura izongera kugwa. Byemere
Hitler ngo yaratsinzwe. Niwe wari warishe icyoko cyacu kubera ibisasu bya rutura yarasaga cyane ari mu kirere. Cyane Hitler hirya. Imbunda ye yarahinze umuhindo ntuzagaruka. Humura we, abavubyi barabitwijeje. Uyu munsi imvura iragwa. Vanaho abavubyi n'ibinyoma byabo. Iyo bagira ubushobozi ruzagabira ntibimaze iyi myaka yose. Humura we, abapfumu bose bafashe impinga ngo nubuhori bukunzi ruzagayo bizatsindwa. Urankomereza ubusa ye. Dore nta gicu mu kirere. Ikirere kirabeshya abarebyi. Izere we, nubwo imvura itagwa ntacyo tuzaba. Imfashanyo y'abibumbye izaza. Izaza si yaje. Akimuhana kaza imvura ihise. Humura imvura izagwa. Umuriro uhuta ubuhoro. Amahoro atari bukunzi. Sinshobora kubyemera ye. Igihe kibaye kirekire. Nukuri wera, iminsi ni mike. Igihu kigaturuka mu bunyabungo, akayaga kagahuha kazamuka bukunzi, amaganya yawe agahinduka ibyishimo. Yewe ndeka, reka gutetera mu muruho. We, ufite ikindi kikubabaje udashaka kumbwira? Mana y'u Rwanda rwose watabaye bukunzi, buri wese akagira amahoro. Wimbeshye we, sinzi icyo kwibuka kubwiye. Mwari mwihereye muri iyi nkike ya data. Kunduho. Ibite. Siko nkwizera. Nta yindi ndwara ndwaye uretse kwibuka. We. Kwibuka uramukunda? Ntutangare Kunduho. Uriya munyamahanga. Uriya mugaragu wa data. Kagire inkuru. Ndamukunda. Ndabirwaye ndetse. Ntuzabivuge ariko batazanyica. Ntazabizira. Wera urakabije. Umutima ukunda umugaragu ntukwiye mwene Mbanzamihigo. Uzaceceke, data bimenye yanyica. Arashaka ngo kunshingira mu nkore. None se uravunirwa iki n'urwo rukundo rudashoboka? Wowe ni umutwaro utanyakira. Gusa ntuzamvemo n'icyo ngusabye. Ariko shenge, nkunda kwibuka umugaragu w'imfura. Ntushobora kubinkuramo. Ngo ntabwo tujye gukora. Ubu mama agiye kugaruka. Reka njye kuvoma nawe ujye gutegura. Mama yategetse ko mvoma narangiza ngategura. Noneho ujya kuvoma nanjye njye gutegura. Byose ndabikora da. Niko mama yategetse. Mama arakuvunisha nzamubaza impamvu. Uramenye ninjye mukuru. Ngomba kubikora byose. Ariko shenye simbyumva. Ntacyo ugomba kumva. Bino tugenda tadusanga hano akadutonganya. Niko kwiba ntushaka kunsubiza ko kurahagurutse uragiye? Nibyo. Ngiye gutegeza databuja musezereho ndashaka gutaha. Kwibo ujyanywe n'iki koko? Urabwira Mbanzamihigo ko uhunga iki bukunzi? Igihe kirageze. Genda gicyuye ndashaka gutaha. Ye abagaragu niko mumera koko mugenda nyangwe. Ubwo urahunga inzara? Simpunga inzara. Sinigeze mburara kwa Mbanzamihigo. None se ubwo ujyanywe n'iki? Sinarinze ko nzacyura igihe kitageze. Ndashaka gutaha. Ariko se koko ubwo ujyanywe n'iki koko? Natinze hano. Ndashaka gutaha ntarati ba mu nkiki ya Mbanzamihigo. Yewe baba wararitaye witangire warasandaye. Mbwira icyo ushaka mabuja, ariko none kudatuma nkubahuka. Itahire. Inzara yabujije benshi guhakwa bigera guca inshuro. Guhakwa birananiye. Sinzaca inshuro. Uzasubira iwacu. Uribeshya. Aho uzajya hose igihe mukizagukurikirana. Ariko mabuja urantotereza iki? Emera icyaha cyawe nzagororoka. Nta ugorora ubuhake bumaze kumwita umugome. Kutagira izina se wavuye kwizima. Iyo ntagira izina nari guhisha ukuri. Simba nemeye gutaha. Ntumbeshye nta bupfura bwawe. Mabuja ntusuzugure. Ndi imfura y'izina ritazwe ariko ndi imfura. Birashoboka. Ariko ntacyo bikumariye. Uri umugaragu. Icyo bimariye kiragaragara. Kuba umugabo, kwanga umugayo. Guharanira ukuri bishoborwa n'imfura. Kugeza n'ubu ko kuremera ko wera arusha kunduhora ubwiza. Sintinya inkongi. Sinkangwa inkota. Simpunga amacumu. Narevuze kandi abisubiramo. Uwera arusha kunduhora ubwiza. Uwera n'imfubyi. Nyina yazize Nyabingi. Arusha iki kunduhora? Amurusha ko aseka neza kandi aseka babaye. Nyina wera yakomokaga mu Batindi. Ntiyagiraga umuryango. Genda mwene Rwema umusemuzi w'abazungu.
ukomoka mu batindi ntagire umuryango biboneka ko wabyaye. Usuzuguye musaza wanjye icyatwa nkunda abagabo imfura ya Rwema icyegera cya Mbanzamihigo. Ni igitangaza. Ndakubaha mabuja undatira umuryango ariko ntundemere ibyo ntavuze. Urashima iki wera ko yakuza kondwa akabyina ashavuye? Iyo atabyina n'ishyari ntabaze kwitonda. Wera horana imikori n'imikungugu ku birenge. Nshima ko abihoho udatuma karaba ntutume yisiga. Uwera afite ubusembwa afite akasha ko mu gahanga. Uwera ubusembwa afite yabutewe na nyina wundi. Kwibu urereye ko kurantuka nta soni. Sigaho wera karuri imfura komereka ntukome shinjagira ushira. Wabonye utagira izina none ugiye kwiyahuza izima. Nawe mugaragu mwiza sinagashije databusha sinamusuzuguye sinamugambaniye nzapfurwa abagabo. Ndabizi Mbanzamihigo aragushima ariko ibyo ntiwabyitwaza. Umugaragu ushimwa na shebuja burya nawe bari imfura. Nzi ko urugero rw'abagaragu nzi ko shobuja kubuze yababara ariko ugomye wahanwa ntihabura ugusimbura. Urantotereza ko natinze mu nkiki reka ntori babona hataye nigendere. Kunda amagara yawe ngorora ndagororoka. Nta gishobora kuntangira ndashaka gutaha. Uramutse wibeshye ukavuga ko ari nge impamvu yaturutseho urapfa. Aho guhishukunda b'inkungu z'inkware agaca karategereje. Agaca ninde? Nawe mabuja. Kwibu uramutse ngo ndagaca ndakwereka niba taguca umutwe ungaye. Ndakwemereye mabuja ukora icyo ushaka. Kwibu ntasone kunyubahuka koko. Ruhanga Karame Ndumva Mbanzamihigo gwe natumusanye maze ndebe ko tabyara ko gasuzugura. Ntasone. Ndakwitabye databuja. Niko sha wahoze mu mwanya ushize. Jewe hari undi Ruhanga mpatse uretse wowe? Ni jewe databuja. Ninongera kugushaka nka kubura zakunyaga. Ndabyumvise. Ngaho genda umbwire nkunda abagabanzanira abavuvyi bose. Ariko databuja. Ehute. Dore nta gicu mu kirere. Dore urwokotsi mu kibaya cya Bugarama. Ndashaka abavuvyi gomba ryoze ikinyoma cyabo. Ndagiye databuja. Wa mugore wese kandi we niki? Kuramutse ushoranye n'abagaragu. N'uyu mugaragu maze kuntuka ngo arashaka gutaha. Ndakubaha mabuja. Ndakubaha. Akureka nivugire ntumbekere. Yewe yantutse rwose ibyo avuga nta shingiro bifite. Nyiranta. Karame. Aho nakwiyamiye warikiye aho kuko. Oya rwose ndakakwirabura. Kwibuka yantutse. Arambeshyira databuja. Oya yantutse rwose. Nari mutonganije bukeya. Icyo nzira nuko navuze ko oya ntakubeshye rwose asigaye yiyenza arashaka guhunga inzara. No kuri databuja ndazira ko haye rwose kunegura abana bawe ngo wera ntajya karaba ngo kundi uhore ntazi gukora. Yewe uyu mugaragara kabije koko. Databuja ndazira ko nanyagwa asigaye aterana nanjye amagambo. Arambeshyira databuja. Reka nkubwire uko byagenze rwose. Fishika mugore we. Yewe. Ndabizi uzazana ishyano. Ariko wabaye ute Mbanzamihigo igituma rwose utanyizera. Nakubuje kange kuntotereza abagaragu. Simba toteza rwose ariko ntibagomba kuntuka. Ngaho kwiba mbwira uko byagenze. Wabyumviye mutware mabuja arantoteza. Araguhora iki se? Ngo navuze kubera yitonda. Se nicyo uzira? Nicyo nzira nta kindi databuja. Ntiwabeshye. Genda ukomeze imirimo yawe. Murakoze databuja. Niko se wa mugore we. Amafuti yawe azashira ryari koko? Urabyiyemeje ko kunsuzuguje umugaragu? Ntuntera igihe. Mfite ibindi ngomba gukora bitari ukumva amazima. Ariko rwose undenganiriza iki? Wabuze iki? Umaze iminsi wanze ko ntumuwera umuti wo kumugezi wa Rubyiro. None nkandagije kwibuka koko. Uwera umwikuremo uzatume kunduhore. Rekera ahubwo nzemera n'ipfire. Harya ngo urwaye ikira. Urwaye uwera? Mbanzamihi. Nzakora iki kugira ngo wemere ko nkunda uwera koko? Nsubiza icyo nakubajije. Iyo ndwara itakira uwera atagiye kuri Rubyiro ni iyihe? Ni indwara ki? Nge nkwerurire. Umbabuza kenshi umpora ubusa. Sinanga uwera uretse ko ndashobora kuba nyina nyine. Ayo magambo yatumwe nande wa mugore we. Waretse uwera akajya kunzanira umuti ko bambwiye ko ngomba kuwuzanirwa n'umwana udafite nyina koko. Uwera niwe mfubyi wenyine bukunzi uzashaka abandi utuma. Ubwo se abantu bazavuga ko mpamura iki? Uraha muri ki nyine? Wakwibashije ibyo. Ariko nkubwo urabona ko uwera nzamugira nte koko? Urankerereza. Ndashaka kugira inama n'abafubyi. Kose Mbanzamihigo wajya unyizera. Nushaka uzeyuke uwera ntazajya kuri Rubyiro nkiriho. Ariko rero reka njye kubera n'abavubyi. Ubona batumyeho dolaraje. Mberuha. Karame databuja. Aho nagutumye ugezeyo? Abavubyi baje. Bategereje inama isanzwe ibera. Reka nze njye kuvugana nabo. Ariko rero uzirikane ko mbabaye. Uretse yewe
uretse mbanze nkiranuke na biriya urabumubwira ni kare. Ruha igira hino. Ndakwitabye mabuja, ariko ndabona databuja yarakaye sinzi ko havubye bamukira. Yandushya Miranzi ya Nyamunsi arakarindagira. Mabuja Miranzi ya Nyamunsi wibuka ninde? Uwo mugore yarampimye, yaratuye mu bikombe by'ubunyabungo, yaraguraga yiravye ingwa mu maso. Ariko se mwamenyanye mute? Yewe mbanza migo yatangiye kuntotereza Uwera akiri mutoya. Ntabwo rwose nguhisha, si ubwa mbere ntekereza kwica Uwera. Wabanje kumuraguriza mu bikombe by'ubunyabungo? Miranzi ya Nyamunsi yaranduhije ntiyandaguriye. Yakubeshya atese nyakubyara? Yambwiye ko nzica Uwera mbanje umwana warusimbutse agiye guhana na nyina. Uwo mwana sura muzi nyakubyara? Ntaho muzi narabaririje ndaheba. None se wiyemeje ki nyakubyara? Ndashaka gutuma Uwera kuri Rubyiro ukazahamutegera, ukazamuturuka inyuma, ukamuroha mu ruzi akaribwa n'ingona. Nyakubyara ibyo ngibyo ko ntabishobora. Nikunanira uzahebe n'amagara yawe. Ntabyo nzakora ninshaka nzapfe. Wanze amagara yawe? Nzahitamo gupfa aho kubaho ndi umugome. Urampimira ubusa, Uwera azagwa muri Rubyiro byanze bikunze. Icyo nkwemereye cyo nuko ntazakuvamo, ariko ibyo usabye sinabishobora. Ngaho genda, ndabigenza ukundi kandi urajya mu kaga kabi. Ndagiye rwose ariko umenya ko Uwera ngana kunda uruja gusanga. Niko kunduho? Karame. Uwera ari hehe? Aracyari ku iriba rya Bukunzi. Igera hino nkubwire. Ariko ni iki mawe? Ko Ruhanga agiye ababaye bigenze bite? Ndashaka kwica Uwera, nkareba ko nagira amahoro. Mawe ko Uwera yakubujije amahoro? Nta yindi ndwara ndwaye. Uwera aranyagana. Niwe unteza mbanza mihigo. Urarenganya Uwera. Kuva Ruzagayura yatera, data yagize imico mibi kubera guhangayikishwa n'ikizatunga abaturage ba Bukunzi. Mwana wa, Uwera agiye kugutanga umugisha, none uramuvuganira koko? Nkunda Uwera, nta shyari mufitiye. Wiba ikigoryi mwana wa. Uwera napfa ni wowe uzasabwa n'umutware wo mu nkore. Niwica Uwera, data akabimenya uzamukizwa n'iki? Witinya mbanza mihigo. Ngiye kumwubikaho urusyo. Ngiye kubeshyera Uwera ko yatwaye inda y'indaro. Irya shyano rikaba ryabujije imvura kugwa. Uwera aritonda, icyo kinyoma ntikizafata. Ntawe ubihakana. Ndagambana n'abapfumu barabiragura. Uwera arambabaje. Wigirira Uwera imbabazi. Reka ze koherwa muri Rubyiro ubone uko utaha mu nkore. Ariko rero mawe, sinshaka kwikanira umugisha wundi. Ariko nyumva mwana wanjye, ni wowe nshakira ihirwe. Uwera utagira nyina, urabona akwiye kukuruta koko? Mawe ugiye kwicisha Uwera? Ntuzi ko tuva indimwe? Ntutinya umukunga? Wishidikanya, ngiye guca icyobo. Umwanzi nagitaha nzahanuza. Nzacisha akamaramahano. Tuzatsirika umukunga. None waca icyobo Imana iciye icyanzu? N'ubundi Imana iciye icyanzu nari naciye icyobo. Imana ikunda Uwera. Uko uzamucira icyobo bizamucira icyanzu. Imana nica icyanzu nzaca ikindi cyobo. Amaherezo nzica Uwera. Uribeshya mawe, ntuzarusha Imana ububasha. Imana ntizemera ko nkomeza kuzira Uwera. Urarenganya Uwera, Imana izamurenganura. Ntungambanire gusa. Umutego ngiye gutega Uwera ntuzamuhusha. Mawe, none watahurwa wajya hehe? Wimbaza ibyo mwana wanjye. Wakwirwa hehe Imana ikijije Uwera? Ntundirire mwana we. Urwobo ngiye gucira Uwera natarujyamo nzarujyamo. Kunteye ubwoba mawe, none wansiga mu gahinda. Uwera natoherwa uyu munsi, umenye ko ntazi ubwenge. Uwera arapfa byanze bikunze, kandi arapfana na kwibuka wihaye kuntuka. Ayi wowe, koko bibaye impamo. Ibikundanye birajyana. Uvuze ngo iki mwana wa? Mbabarira ndavugishijwe. Bivuge nabyumvise. Mawe mbabarira. Kundu, uri umwana mubi. Mawe urampora iki? Ibyo mishe nabimenye. Kandi uburengera nibyo biri bumukoreho. Ingona nizimusigaza uruzi ruramujyana. Mawe wagize imbabazi. Nta soni ufite kuba numwisha ko Uwera umwana w'umutwara akundana n'umugaragu? Sibyo mawe, sibyo nashakaga kuvuga. Ngo Uwera araje, maze uhirwe ugira icyo umwerurira. Urambona? Kunduho. Mama ganye he ngo mubwire uko mbaye. Ubaye ute? Ngira ibyago kwiriba rya Bukunzi wagacwawe. Ibyago? Ibyago ki? Mbega umuntu ngo arantera ubwoba. Umuntu? We, ko ndeba ukonjuga kobana ubereye iki kwiriba rya Bukunzi?
nagiye kera ko busa noneho ibyanjye bindangiriyeho. Niki ninde muhuye ninde ugukanze? Byose byabaye ntiteguye. Navomaga umuntu arampamagara. Kumvise ijwi? Ryari ijwi ry'umuntu? Numvise ijwi ariko sinamenye nyiraryo. Niki se yakubwiye? Akimpamagara yambwiye ati mwana wambanza mihigo unzi utanzi ntunzi ariko ndakuzi. Umwanzi agiye kugucira icyobo ndakubera icyanzu. Ibi ni ibiki Mana y'u Rwanda? Yewe umuntu yamaze kuvuga atyo rero ariruka. Yari yirabye ngo mu maso sinamumenye. Mana y'u Rwanda ibi bintu biragenda bite? Nuba ntazi uko mbaye ahubwo. Waganwe reka dutabaze. Mfata ntuva umutima undya. Yawe uwe ihangane. Intege ziracitse we. Ndatonekara umubiri wose. Ubu rwose ndabigirane. Sindagize ahubwo njye kuryama we. Ngwino kubw'Imana birashira. We tugende njye kuryama we. We urumva umeze ute? Numva ntangiye koroherwa. Wari wimereye nabi shenge ntiwamenye ibyabaye. Niba iki byabaye? Data yatanze itegeko ryo gukubita abavubyi bose. Reka n'ubundi baracyagorwa. Abantu bigereranya n'Imana bakubiswe barababazwa bagera aho basaba imbabazi. Ariko kunduho nubwo ko nturemera ko Imana yonyine ari igusha imvura. Kuko Imana yonyine niyo ifite ubwo bubasha kandi nizeye ko izatwumva. Nanjye ntangiye kwizera. Imvura nigwa ibukunzi tuzasubirana ubukungu nk'ubwo twari dufite kera. Wampa imvura ikagwa ibukunzi data agahigura umuhigo yahise nkamwisabira kwibanira na kwibuka. We umbabarire naguhemukiye. Wowe sinabishakaga rwose ntubimpore. Wakoze iki? Nakugambaniye. Utese? Nibagiwe mbwira mama kukundana na kwibuka. Yo data we. Nkuko ariko se umbabarire rwose byanshitse. Ngiye kuburira kwibuka data atamwica. Uretse mbanza nkubwire. Niki? Ntunyita umupfu. Niki se? Ngaho mbwira. Ngiye kugambanira mama. Uramenye utiteranya n'umubyeyi. We ndagukunda sinabiguhisha. Ngaho mbwira numve. Mama agiye guceceka nguri yaraje. Niko we urakora icyo aho ngaho? Murase uragira ngo nge heye. Harya ngo urashaka kumbwira ibiki? Nari nsigaye njyenyine kwiba ry'abukunzi nuko byakubayeho ndabizi sinkeneye kubyumva. Wowe se wabibwiwe nande? So nakubaza umenye ntubihakane. Wabibwiwe se nande? Nabimenye gusa uze kubisobanurira so ntumuhishe uwo muntu. Simuhisha rwose. Wa mukobwa uranshaka wiki? Uko nabimenye kose nibyo umenye ntugerageze kubihakana. Hari ubwo wangira inama hari ubwo naba urinda kungisha inama se iyo mujya hose tuba twajyanye. Ariko ibyo ashaka kukubwira ubanza atari byo wumvise. Icyo numvise nacyumvise kandi sinibeshye. Mawe none waba wibeshye. Sinibeshya rwose. Yewe agakungu kanyu kazarikora. Ariko mawe wari ukwiye kureka tukagusobanurira. Reka mbave mu maso mutanza naho amagambo. Ashwida. Niko kunduho. Hari ubwo wababwiye mama ibyabereye kwiriba ry'abukunzi. Hari ubwo se nigeze mubona. None se byo avuga nibiki? Yabibwiwe nande? Nanjye birantangaje. Ntacyo mbizi uretse ko kwiki ngo kuri uyu musozi haba hari ikinyendaro cyahujije imvura kugwa. Ibyo se mama arabizi? Nibyo yashakaga kuvuga? Yaba bizi se byaba bihuriye he n'ibyakubayeho uyu munsi? Hari ikindi yavugaga azi neza ko mwene Mbanza Mihigo atakwiyandarika. Ariko abapfumu babiraguye ishyano ryaraguye. Wohera iryo shyano ry'umukobwa ryihaye gukora ibidakorwa. Shenge urambabaje. Kubera iki? Ndaba nkubwira. Ariko ndabona uvuga n'ubwoba. Ndeka sinabona uko mbivuga. Ni wowe se watwaye ikinyendaro? Wimbaza. Shenge uri umwana w'imfura. Iryo shyano ntiribe ryaraguye iwacu. Hari ubwo umuntu azira amaherere. Bibaho. Ariko wabeshyirwa yabikira. Simbizi. Mbwiza ukuri. Ndekuwera ndeka. Ninde se waguhumanyije?
shenge wambabariye rwose. Kundo ni wowe none No mana y'u Rwanda no mana y'u Rwanda ko kumbigirene. Kundo wararikoze Umutima urandega. niba uzi ko ari byo uzahunge data hakiri kare. Unteye agahinda kanini. Shenge ni iki? We mbitse ibanga ribi ndarivuga byanze bikunze. Aho kwivamo uzahunge nzaguherekeza. Nabyihanganira. Urazi nabyihanganira. Shenge ceceka nzaguherekeza. Ndumva mfite isereri. Niba ari ibyo waranduye Ngwino tuve hano ndakubwira. nibimenyekana ntashobora guhemukiye. Ngwino yewe tujye kwiherera bariya baja batatwumva bakazatuvamo. Niko Kundo Karame. mushoranye mutyo mujya hehe? Hawo tugiye guca imikubuzo. Uwera najye kuyica nawe subira mu gikari hari aho nshaka kugutuma. Ariko mawe hari icyo nashaka kubaza Uwera. Buri wose nakora icyo ntegetse. Nimugire vuba muve hano dore saraje kandi ndamutegereje. Ndabona ari kumwe na Nkunda abagabo. Abantu bo kubeshya gusa. Tangaza ye. Ngaho ugiye wa mugore we. Dore tugiye gukora inama. Naremba tegereje ariko hari icyo nifuzaga kubabwira. Aha, birabatara amazimwe nka yayandi. Namabanga akomeye birihutiwe. Byerekeye agaciro kawe birareba bukunzi yose. Ngaho bugiye mbanze mbona na Nkunda abagabo. Mwebuke rwose ntimugera aho musubira tutabonanye. Genda ndibuka. Niko se Nkunda abagabo. Ndakumva mutware. Harya abakurambere bitiriwe imvura tugomba kwiyambaza urabazira? Ndabazi rwose. Dore habanza Muhindo na Muhindagana. Hagataho Nkuba na Mirabyo. Ni buryo. Abo bose bagahabwa inzoga bakayishyikiriza agacu ka Cyoko na Nyirashuheri. Ruva bazi rwose. None se kandi abo bavuvyi baravuga iki? Basabye imbabazi. Barakomeza kwemeza ko bazavuye imvura ikagwada. Ibyo ari byo byose. Tubonye imfashanyo y'ibiribwa itanzwe n'abibumbye gihenduye kwiza abantu bose. Uheye kuba atishoboye kandi. Ndabyumvise. Ubwire kandi abantu bose ejo bazashoka ibishanga. Ndababwira. Abasuhuka mu babuzi badakomeza kutugayisha. Birasobanutse rwose. Mu rwazi ngarisi neza muzito kurusha abandi. Birumvikana. Ngiye ubwanjye ndibuze kugenzura. Ntihagire undegera ko yacikana. Ariko rero mutware ndetse n'abashonje ntabushimisha abantu bose. Ibyo ndabizi. Hari abantu bamwe bitwaza ko bakomeye bakiharira ifashanyo tubona. Bamenye ko nzabahana. Abo ni akazi kawe. Barabage bifashe. Sinzongere kumva ko hari abashonje bacikana. Ibintu byihariwe n'abahazi. Rwose nzabikora uko nshoboye. Ibyo ntibizongera kubaho. Ngaho genda. Yego. Ugiye gwa kandi ugaruke hari icyo shaka kumfashamo. Ntabwo ndi butinde. Ugire vuba. Niko nyirana. Karame. Harya hari ubwo nakubwiye ko yaragiye gusabwa. Ntacyo wambwiye ariko nabimenye. Wabibwiwe nandese. Nabibwiwe na Nkunda abagabo. Sinarinzi ko babashyitsi bo mu nkore barabaranga. Barabaranga da. Umutware wo mu nkore ndamuzi. Twabanye neza nkurikiriye y'u Rwanda. Naho ibereye ishyanga kandi twize duhemukirana. Zamushyingira. Zari byiza ariko iki? Ntabwo ubyumva? Ibyo nagushakiraga birababaje. Ntugira ngo nanjye na wundi. Urashaka kuvuga iki? Ndabizi ntujye unyizera. Wibarize n'abandi. Ntibikize. Reka rwose ishyano ryaguye ubukunzi. Aho wa mugore uri muzima? Kutangiye kumbwira nabi se. Uwacece kukabyumva n'abandi. Wa mugore urashidikanya mu biki? Birababaje. Wabivuga atabanje kwisegura yacibwa umutwe. Ariko ubwo ukinisha uwo ari we? Umugabo mu ngabo. Ibyishimo by'abagaragu. Amizero y'abababaye. Ibyabaye iwe ntibikwiye. Urakomeza kumbwira ubusa ndakwirukana wa mugore we. Nibyo kwitonderwa. Hari ubwo baba bamutera urubwa. Vuga cyangwa umve mu maso.
ukabona aho wafatiye. ni ijambo udakwiye kumva yewe riraniga. Urabizi wa mugore we ndakwiyamye. N'agahinda kanini. Ni iki se? Ye mbajwe nuko wari waremereye umutware wo mu nkore. wa mugore uri inkunguzi. Nushaka unyice ari kubimenya. Ubu wera aratwite. Ugize ngo ki? Ye Wera Ngwiki? tinda. Uwera uhe? Wera umukobwa wawe Reka ntibishoboka. yatwaye inda y'indaro. Niwe wabujije imvura kugwa ukunze. Ntibishoboka. Uwera nibyariye. Uwera nirereye. Ye nyirana. Oya urabeshya. Ntabwo mbeshya. Inda yayitewe ndakwibuka. Ntabwo mbyemeye. Ntibishoboka. Uwera wanjye ntibishoboka. Zemere. Nakwibuka arabizi. Oya simbyumva. Burya nibyo yahungaga uretse ko utatumye mbigusobanurira. Ese nyirana none waba ubeshya? Nusanga mbeshya sinzongera kwitwa umugore wawe. Genda uhamagara Uwera. Ndiyo base nankunda abagabo yajya akunda kumenya ibintu. Bite nkunda abagabo ko mbona wijimye. ntacyo mbaza mutware rwose ibintu byakomeye. Ibintu bimeze nabi rwose. Niki se cyabaye? Ye igira hino mbwira. Abantu barijujuta ngo niwe ugiye kubisha inzara rwose. Imfashanyo y'ibiribwa twohererejwe ntabwo yashoboye kubakwira. Imfashanyo nayisaranganije neza. Ariko abaturage ntibishimiye marenza munsi ngo barashaka imvura. Arashaka iki se kandi? Bakubwiye ngo iki? Uri umugabo wanga umugayo. Berwa n'intebe yabukunze. Kundi berwe n'ingabo. Ariko kurishyana mu gihugu. Sobanurira. Abavugi bararengana. Abapfumu baragoye kw'ishyano ryabujije imvura kugwa ryaguye iwawe. Ngo iki ishyano ki? Ohera Uwera. Yarenze ku itegeko ry'abari b'u Rwanda atwaye inda y'indaro. Mana y'u Rwanda ibi bintu ndabigirane. Ngo gukora igikwiye. Iwawe ubutware bawemeweho ubutware. Wewe ntabwo na kirimbi. Ijuru riravubura imvura. Igikwiye ni ikihe? Kwihekura cyangwa guhara intebe yabukunze? Wari umwana ntakiri umwana muci. Urabutandukanye nawe. Irikomeye mu mategeko agenga abavyeyi nuko byayishyana ryose. Ariko uri umutware. Tanga urugero rwiza. Ukunzi wose niwe ureba. Ntubyibagirwe. Ni nonse ishyano nabyaye urugero ruturwo n'uruhi. Urugero rw'abatware. Utaretse kuburwa ababyeyi. Ohera Uwera rwose nta kindi gisigaye. Nkundabaga uri icyegera cyanjye. Ndakumva. Aho kohera Uwera nzakwihera bukunzi. Bizavuga yuko mbanza mihigo yanze ubutware abuguranye rwose umwana w'ikigurye. Ntubishuka. Ariko nkuburagira ngo ngirene. Icyaha kirahari. Kirazwi. Kibangamye imbaga nyamwinshi. Fata icyemezo gikwiye mbanza mihigo. Icyambere mu cyemezo gikwiye nuko utongera kunsakurisa. Wumvise? Windakarira nakugiraga inama. Nta nama yawe nkeneye. Bugiye ndashaka kwiherera. Niba urakajwe n'inama ngo haye ndagiye databuja. Ngaho genda. Ngwe. Nkora iki? Ndeka iki? Nohera Uwera. Nihekure koko. Ndengera Uwera se nanjye ubutware. Uwera ni imfubyi. Uwera udakunzwe. Aho ntiyatezwe umutego. Aho koko yaracumuye. Yewe Uwera aratinze. Ngomba kubimenya ariko. Usirinde kandi. Niko. Unindisa, unindabwa ugarutse se? Nige waje rwose. Naje databuja. Ni ibiki se? Ndagarutse. Induru ya rubanda yabaye ndende. Babwire mu kikuko ko bananiye. Ubabwire bihangane. Ndaza kwibonanira nabo. Ewe. Ndabona n'Uwera aje. Mubaze neza mbona icyo nsubiza rubanda. Wimpata gufata ibyemezo byihutiwe. Nubwo yaba yacumuye Uwera n'umwana wanjye. Ibyo byose abaturage barababaye. Kandi we bapfana. Ariko uzi ko ndi umutware cyangwa? Ndabizi mutware. Uzi ko ufite uburenganzira bwo guhana no kubabarira?
simbihakana. ndafata icyemezo ushaka rero. Ntaho kuvuruza mutware. Uwera karama igira hino. mama aranyohereje ngo mbasobanurire ibyambaye. Nibyo koko nkuko yabimbwiye? Nibyo rwose ntiyakubeshya. Rekera aho ari inkoreye. Fata icyemezo gikwiye rero. Nta wundi mugabo ukeneye. Hari ikindi? Ndagira ngo mbabwire uko ceceka icyo nashaka ndakimenye. Urampora iki dawe? Ni iki bakubwiye? Mva mu maso wakigo kiwe. Nacumuye iki se dawe? Wansobanuriye. Nkubo rwose umutware wo mu nkora azabyumva agire ngo iki. Uzamubwire ko umwana wawe yahindutse umwanda akamujugunya n'isaro kundi. Nkundabaga. Sinjya nkunda ko bankomeretsa. Mbwira icyo biyemeje mbona icyo nsubiza abaturage. Genda ubabwire ko Kuwera yoherwa ku mugoroba mu mugezi wa Rugo. Oya. Hinga nze mbaze nje kwibonanira nabo. Nibyo byiza ngwino wirebe rwose utagira ngo ni amazina. Bariye karungu rwose. Barumviye. Hangoye. Eka ya kuko ngoya wanje ko. Igitangaza. Mwana y'u Rwanda ndazira iki kigiye gutuma noherwa mu ruzi. Ndazira ko nkunda kwibuka se. Ko ntanda y'indaro natwaye. Ko atari ingeshyano ryabujije imvura kugwa. Niki nacumuye kigiye gutuma namburwa ubugingo bwanjye nkiri mutoya. Use kwibuka wari hehe? Yapfuye, yahunze se. Ndamubuze ngo mubwire ko nziza urukundo rudashoboka ruri hagati yanjye nawe. Ariko sinzi, ngize Imana araje. Ariko nta gihe cyo kuganira, data yarakaye. Kwibuka we, hunga. Simpunga. Nitabye databuja. Kwa nshaka byihutiwe. Hunga data aragushakira kukwica. Ndabizi ko sintinya urupfu. Kiza ubugingo bwawe, hunga umujinya wa data. Naberaho iki? Nahazabaho nte? U Rwanda ni rugari, ntuzaburundi umwari ukwibagiza Uwera. Bantekezaho bidashoboka. Ntimera ko nkunda wenyine. Reka mfe mbigugaragarize. Urihambira kuwahebwe. Ufite ubwenge? Uwera sindaguheba. Wintera gahinda. Mpeba natanzwe. Ngiye gutabwa muri Rubyiro. Cyavuzwe nande? Data aracyashidikanya. Abaturage barabishaka. Nkundabaga barabimuhata. Niba ibyo ndiye karungu rero. Urakora iki kugira ngo nkize? Nintagukiza mfa wenyine. Urabigenza ute? Ndabikubwiye. Nimba urupfuye. Ndatanga abakohera. Ndamarira mu ruzi. Ntubigerageze. Reka nipfire ntacyo mfana nawe. Uranzi? Ndakuzi witwa Kwibuka. Ibuka rero. Nakubwiye ko mfite ubutumwa bwo gukiza umuntu nza atanzi. Ariko ye nkamuzi. Sobanurira. Ntacyo gusobanurira. Urabeho ndagiye. Nta kindi. Wengo wa mutwara raje mo Babyiboneye mutware. Abaturage barabaye rwose bakeneye imvura. None nkora iki? Oherwera nta wundi muti. Sinoherwera. Nafashe ikindi cyemezo. Wabigenza ute? Niba rero yarushije imvura kugwa, ndica kwibuka mpungisha Uwera. Bibaye imvura ikagwa, byaba ari byiza nabyo. Muhamagaza abapfumu babishoboye. Mubabaze mu ntugisubizo vuba. Ngiye kubareba. Buretse wumve. Nisubiyeho buretse. Mfashe ikindi cyemezo se? Mfashe ikindi cyemezo. Kwibuka ni umugaragu wanjye. Kandi namukundaga. Nawe ndashaka kumubabarira. Ari Uwera. Ari nakwibuka. Bombi bari mu bukwe. Kora icyo ushaka ari kurengera Rwanda. Ameze nabi. Namenye urukundo rw'Uwera na Kwibuka. Ngiye kubashyingira mbohereza ubunyabuntu. Sigaho databuja. Reka kwigayisha. Sigaho rwose gukingira umugaragu. Washye. Ari ukwica umwana wawe cyangwa kumushyingira umugaragu. Wahita mwiki. Kumukingira bingayisha. Kumwica bikamesha agaciro. Nahitamo kumwica gihe. None icyo Rwanda rushaka si imvura? Nta kindi. Iramutse iguye ntabuze imbabazi byakubabaza? Databuja ariko urahigimye. Ngira icyo utekereza. Agaciro kawe kaba kahaguye. Agaciro si uguhana wihanukiriye. Agaciro ni kugira imbabazi yari ngombwa. Yumvikana. Ngaho genda ureba abapfumu. Babaze insusi, babaze urugimba, babaze inkoko. Mu ntugisubizo bwangu. Ndagiye mutware ndagakubwira.
sigaho ayiwe uramenye niki kwiba urakora icyawe nari ngutegereje ngo nkubwire ubutumwa jewe wowe ubwawe ninde wakuntumyeho Miranzi ya Nyamunsi umuzi yese muzi aho umuzi mu bikombe by'ubunyabungu ruzagarura itaratera ari nke mutoya urinde se uri mu ntoki ndi imfura y'izina utazi igiye kwibuka umugaragu wa Mbanzamihigo upfana iki se na Miranzi ya Nyamunsi uraguze nari impare narakororaga yewe unteye ubwoba nyitegereza nige mwana rusimbutse nari ngiye guhana na mama wowe kabyarawe mbabarire ntunyice nguhora iki ukize ubugingo bwanjye nzakugororera uzongera gusuzugura utazi mbabarira nkugize nte mbabarira ntunyice urahora iki wera wowe ntacyo sinzongera niba ushaka imbabazi jya imbere ya Mbanzamihigo ishuri ikinyuma cyawe mbabarira sinamutinyuka ndaguhana mbabarira kwiba ndaguha icyo ushaka cyose uri umugome ndabivuga niba ntumvemo uragabirwa amashyo sinanze amashyo ariko simpishe umugome uzabikegera cya Mbanzamihigo wari ugiye kunshisha umutwe tuzagushyingira uwera wamuciriye icyobo tuzagushyingira ku ndohore simukunda mbwira icyo wifuza jya imbere ya Mbanzamihigo uvuga ubugome bwawe kuva yakiri muto kugeza ubu yewe sinabishobora nyica sindi umwicanyi kora icyo ushaka ndagiye ariko turabonana ariko mana y'u Rwanda kuki rwose ntibutse ko wera ari umwana wundi nabibwirwa bikambabaza kandi narinze ko ndashobora kumubyara bwa kabiri kuki rwose natekereje kumwica yewe nabeshyeye wera narikoze nikozeho umwana warusimbutse agiye guhana na nyina arabivuga Mbanzamihigo aranyica we ubu se niyahure rwose nkora iki nguriya ruhango banza ari yashaka reka mubaze inama mbere wa karamenya kubyara mbese kurira no wenyine n'ibiti ndeka ntakwibuka mbone nyakubyara uramushakira iki se databuje aramuntumye ngo mwice ntibarabonana reka da kuva inkuru yakwiye ko kwibuka rero wakoze ishyano twamushatse twamubuze yaragura Miranzi ya Nyamunsi arakanyagwa urakibuka umuhanya w'umugore witinda ruhanga shaka kwibuka umwica atarabonana na Mbanzamihigo n'iki se ahabonekera ko atawe wihutiye ikinyakubyara kwibuka niwe mwana warusimbutse agiye guhana na nyina naraguriwe na Miranzi ya Nyamunsi kuko nyakubyara myiza ica kwibuka nabonye agana Rubyiro uzakugororera ndagiye nimubona nawe uraba umukize kundoha ndakumva murabeho ndapfuye wikwiheba ntacyo uba data yafashe icyemezo cyo kunyohera mu rusi murabeho uzaba ari ibyanjye nakwibuka mbabarire nzi ukuri ariko ndatinya gucisha mama umutwe ukuri iki ntubibwira data ukijije ubugingo bwanjye sinakugambanira wera we nk'ubu mbigire nte shenge nicyo utinya kumbwira nigeze ubugingo bwawe ndabura ubwa mama mbigire nte se hitamo neza aho kubura umubyeyi wawe uri umuvandimwe umutwaro mvuno nuko nshaka kubakiza mwembi ibyo ushaka ntiwabishobora bika mu mutima wawe Imana yitegekere we genda wipfire murabeho mvanye urukundo rudashoboka jenye uratuma nshavura werera ndakumva ugomba gukunda nyoko rwose uko ari mubi kose yarakubyaye ngiye kubikubwira uramenye ndi umuvandimwe sinzakunganira nyoko
we ipfire kubyarwa birakomeye. ndakumva rwose nta kibaho umuntu yagurana nyina. We koko urapfuye? dataraje birabaye nta handi tuzahurira urabeho. Yewe ntibishoboka, sinzabaho nyuma yawe. Niba kohera ndakwiyahura hejuru turahwana nk'amazi. Ruhanga kwibuka wamubonye? Kwibuka ashobora kuba yiyahuye. Ye? Ngo abantu bamubonye ameze nk'umusazi ku mugezi wa Rugiro. Simbyumva. Icyaha cye kirakomeye. Yaba yihajyana kwiburiye. Wowe se gutumye byagenze bite Nkundabaga? Insinzi yabuze. Uzagaro ntizatuvamo. Ishyano rikiri ku musozi. Mwice abapfumu bose. Mubamenera nk'impinga. Sigaho databuja. Nta musozi utagira abahanuzi. Sigara ku ntebe yabukunze. Nzahara ubutwara ho kwihekura. Databuja. Shema ryawe riguranye umwana wiyandaritse. Ngo njyewe nayo yandaritse. Ukunda kwibuka. Tawe mbabarira ntibikwiye ko nkwambura icyubahiro. Urabyiboneye databuja. Wowe urakunda kwibuka rwose. Ariko aratinya ntashaka gushira isoni imbere yawe. Gukunda no kwiyandarika ntibihwanye. Icyaha cy'uwera ndumva ari icyo. Yarakunza kura makungu. None se ntidushobora kugira imbabazi? Byari ibyo. Ariko abaturage barashaka imvura. Ruzagayira rwose irabarembije. Reka tugire imbabazi, twe dutegereje imfashanyo. Imfashanyo nayo ni nkeya. Ntizabuza abaturage kubabara. Imvura izagwa. Ndabona igicu kibunga mu kirere cy'ubunyabungo. Reka dutegereze. Yewe, imvura isanzwe ko bikarenga. Ikibitera cyaragaragaye. Kurishyana mu gihugu. Uwera apfuye, iriya mvura ntigo wambwira iki? Kuba umutware mwiza. Kwakoze umurimo wawe. Ko witanze utizigama ngo utabare Rwanda. Kumva urusaku mu mahoro. Databuja, abaturage baje kukwibariza. Bamaze kundambirwa. Hagarara imbere yabo. Ubona ibintu bisigaye bikomeye. Nimujye kohera Uwera. Niba mwohera ndamwiyahura hejuru. Nimugende mukingirane ku nduho. Kandi mutegereje itegeko ryo kohera Uwera. Databuja ari Uwera. Wowe sigara hano. Umbwire icyo utekereza. Mabuja araje. Ibyo narengeye kuvuga arabizi. Ibiki? Kwibuka niwe wahumanyije Uwera. Nibyo rwose nanjye niko mbizi. Niko wa mugore we. Ukunda Uwera? Ndamukunda. Uwera si umwana wawe. Biragaragara. Nkunda Uwera uretse kutanyizera. Mva mu maso. Wumvise ko Mva mu maso. Ikiri mu mutima wenda kizi. ariko mbanza mihigo mpore iki rwose. Ndongera gukora imbere yanjye ndagusatura agahanga. Ngusasira Uwera. Ariko se ndazira iki? Mva imbere. Ndabizi unyangira umwana. Nafa ntuzamwishima hejuru. Ntuzongera kumugura mbanza mihigo. Ibyo ubimenye. Aha, harabawera. Harya ruha, wari ushaka kumbwira iki? Umbabarire databuja ubwo wabonekana ubwa bijambo. Narengeye kukubwira ko ntacyo mbwira. Ihute ujye kuruzi. Wihishe mu rufunzo, urabyumva? Muri kise databuja. Ntihagire kandi umuntu ukubona. Ndabyumvise. Ujyeho basanzwe boherera abakobwa batwara inda z'indaro. Urahazi? Ndahazi databuja. Ngo nazazira agatsindwa. Nibohera Uwera, wowe umukure mu ruzi sitaramurya. Nimukuramo se databuja. Numara kumukuramo, ufata ubwato mu cyambu. Urare wo mu Kibunyabungo. Ndabyumvise databuja. Niba yari kwibuka nari ntumye. Winga ya databuja ndagerageza. Nugere Bunyabungo, uzajye ku mutware waho hasige Uwera. Ugaruke kumbwira. Nzabikora databuja. Ubutumwa nibanga wapfira igihe ari ngombwa. Nawe nzabubwira databuja. Ngaho genda. Ngiye gutanga itegeko ryo kohera Uwera. Ube wageze ku nkombe z'uruzi kare. Niko kunduho urakora icyo? Data yankingiranye ngo ndakurikira Uwera. Iyaba wari umukurikiye nibyo bigukwiye. Ma urampori. Ndapfuye uzicuza ariko ibyo umaze gukora. Yewe. Uri umwana mubi. Inda yakubyaye yari kurutwa nivuyemo. Mawe nagize nti. Ndapfuye. Uzahurana nyina wundi dini. Nago turabufune na buhoro. Uzanyibuka utakimbonye. Mana y'u Rwanda wandinze umuvumo. Kunduho. Koko urakijijisha. Ariko se nakoze iki? Wangambaniye none saranyirukanye. Yewe sinjya mu maso ya Rwema rwose ngiye muri Kirimbi. Yewe. Ma, shira umutima hamwe ntacyo navuze. Ruhanga arantinya. Nta wundi utari wowe bibwiye mbanza mihigo. Ko nabekeye Uwera.
ni ukuri mawe niba ibanga ryawe ryo kwica uwera ryamenyekanye ntabwo ari jyewe byaturutse ubugoryi bwawe ndabuzi wanze kunyumvira hari ubwo ari kuzumvira Jeridi Nkundabaga niwe tuva indimwe babarira unkize waye iki nkiza nagambaniwe byagenze biti ibyanjye byatahuwe mbanza mihigo aranyirukanye n'icyo umbwira nabeshye Yowera none mbanza mihigo yabimenye sinkumva ninjye wahimbye ikinyoma kigiye kwicisha Uwera Uwera ntiyakoze ishyano abapfumu baragwiye neza niba bishoboka bwira mbanza mihigo yisubireho wabeshye Yowera nabikoze ngiye kubizira ntukabeho igikorwa cyawe ntigikwiye mwene Rwema rwose oya gira ko tuva indimwe we uzambuza mihigo kohera Uwera itegeko ryatanzwe byarangiye abagiye kohera Uwera ubu ngubu rwose ubanza bageze hari mu kibaya cya Bugarama eho tubabuze ndakwiyambaje Nyirana wicishije Uwera uhindanyije kwibuka ko nkuguri mu ntoki wemata ibibazo gerageza ukize Uwera ndabona imbabazi nahingukane rwose imbere yambanza mihigo mubwira ko namugiraga inama hejuru y'ikinyoma urabona bishoboka bite gerageza kize Uwera unkiriza ubugingo wemera hano sinagutuma wanyize icyano nakoze none we yose nazongera rwose gutekereza iby'ubugome icuze birakwiye ni mu gihe wangayishije witesheje agaciro ayowe ndumva nihebye kuki utangirije inama mbere gukora ayo marorerwa se sinari kubitinyuka buri mwanya wabaga uri kumwe na mbanza mihigo wataye agaciro wemera igihano utaba gutabwa ndavuma ishyari ryo gatsindwa niryo ryankoresheje ishyano mbanza mihigo araguhana ye ufite wongeye ugayisha izina rya Rwema wewe wakigoryo urari inkoreye nkwe amata ku muntu igitangaza ye ayiwe niko kunduho urarizwa niki niba uri data niba ndi umwana nk'abandi niba nanjye unkunda nk'uko wakunda Uwera dawe ndagusabye wintera agahinda niki se mwana wanjye ubaye iki wirukanye mama muhora icyaha cye nzasigaraye ko agiye kwiyahura ngo icyaha ndabizi dawe wabimenye Ruhanga yabikubwiye ibiki se mwana wanjye girire mama imbabazi yabeshye Uwera ntabwo Uwera yaratwite Uwera yazize ubusa ni mama wamubeshye yashaka kumwicisha kuki utabivuze kese wakagoryiwe dawe niba unkunda ubabarire mama nanze kumugambanira sinari nzi ko Ruhanga genda ubwire nyoko vuba asheze hano ihute ubwire nyoko vuba aze hano uramubabarira se genda umubwire nyitabe vuba none dawe genda humura simwica urwo yapfuye siruto ntakunda kuza arashaka kwiyahura umusize hehe ari mu mayira abiri ya Bukunzi ari ingingo umuhisi n'umugenzi ngo namwice imvura imuhitiyeho ngaho hoge tugende unyereke ahari hoge tugende ari wenyine yegamiye umusebe yayifashe ku gahanga genda urebe nyoko Uwera we yapfuye dore ndabona nkunda abagabo baje reka nsigarane nawe wenda hari icyo aje kumbwira niba uje kubika Uwera ubikenanye na ntaho ikinyoma cye cyatahuwe nayimenye ntinze rwose nagerageje gukiza Uwera ariko byagenze bite Uwera aracyariho nasanze bari bamuherekeje bamaze kumwohera sinashoboye rwose kumukiza ngo nazavanga urufunzo nta muntu nta cyabaye byose byari byarangiye nawe mbura uko ngira rwose yafashe urufunzo rwa muhonga bidatinze uruzira mu cyaro Uwera yapfuye urihe mugaragu w'ubwoba ngo nkwiturira we urihe umutura umujinya niki Uwera yapfuye Uwera uruzi rwa mujyana abantu babonye imvura iguye batangira kukuririmba ndabuza ngo ko narinze ukuri wegukana ubutware uhabwe intebe ya Bukunzi maze nawe uzagirwa inama nk'izo wangiriye uyu munsi impinduka databuja byo nakoze byose nagira ngo ndengere rubanda twara Bukunzi maze nawe uzategeka itagira imbabazi guma ku ntebe ya Bukunzi wakoze byose ugaragaza kwikwiye
bizavugwa hehe ko kumbaza mihigo yibeshyeye agahana utagira icyaha uri umuntu databuja mwabura intege nkeya sinshobora guhozwa imivi iratemba bukunzi nk'uko itemba umutima wanjye ariko wigira ikindi umbwira nyina ntaho yanyibitseho urusyo uwera ntiyari atwite itangaje nuko nyina ntaho yahuje ikinyoma n'abapfumu ndica nyina ntaho ndica n'abapfumu n'abavubyi yewe ndabuwa nyuma mu bukunzi uyu munsi mwana wacumuye reke kwiyahura nta zindi nama zawe nkeneye kubera yatakambye twamugira imbabazi genda se ntacyo nkicuza ibyarangiye ariko sinzi umbonye yamaye nkambanza mwiba niki dore kwibuka ari he aje kutubwira iki niko kwibuka ndakwitaba niki cyatumye wiha gukunda umwana w'umutware kandi uri umugaragu databuja ukunde kose nanjye ndi umuntu vuga icyaguteye ukunda uwera ye kandi ntazimugire ariko se nsubize nde subize wowe cyangwa nsubize databuja subiza ukubajije nakunze uwera databuja kandi nzi ko gukunda atari icyaha uterwa inkota ushyizwe mu nkongi wantereye umwana umwaka nta soni mugaragu mubi birakara databuja umukobwa wawe ari urukundo rudashoboka twakundanye rwakoze ibitangaza uje kunshinyagurira cyangwa urashaka ko nkwica rega uwera ariho turi kumwe ahagaze ku muharuro nintamubona ntuva hano ndakwica ndetse nkundabaga mufate mfate inkota yanjye mwiyicire rega databuja ndakwiyicira ariho ndi hano singuye se nawe beshya ndiho dawe wambonaga kubera ubwijiji bw'umugoroba uwera mwana wanjye uri muzima ndi muzima ni wowe uvuga ahubwo amaso yatukuye imyenda yatuse banguhobeye kumva ko ari jye yewe we ni wowe kuko mwana wanjye ndakubonye imana ishimwe abeshya gase imana ishimwe nshimire kwibuka ahubwo niwe nkesha kuba nkiriho kwibuka byagenze bite databuja ubutumwa ndaburangije nshobora kukwibwira ndakuzi mbwira aho gukukijije uwera nkugororire niba umutwara abenyemereye singira icyo ntangaza ntarabona nyina ntawe namutumije rwose ari hafi kugera hano ndetse nguriye maze umbwire icyo utekereza databuja ariko nibagiwe ko ushobora guhana no kubabarira niko se kwibuka ngaho nguye nyokobusha noneho komeza noneho twumve nitwa kwibuka iwacu ni Bunyabungo ibyo bisubiramo turabizi noherejwe na mama ngo nzarengera uwera umwanzi namucira icyobo nzamucira icyanzu nyoko se ninde azuwera ati nyina ntabazi mama yaje kumaraguzaho mbere ruzagayura ashaka kwica uwera wimbeshya ruwanzi n'imiranzi ya nyamunsi mama yise miranzi ya nyamunsi ashaka gukiza uwera uvuga ibyo wabonye ntugire icyo uhimba unyumvira databuja mabuja yashatse kwica uwera kera yaje kuraguza mu bikombe by'Ibunyabungo ataha atamenye ko miranzi ya nyamunsi yari nyirasenge w'uwera niko sha ushaka kuvuga ibiki mama ni nyirakubana ntiyarazi kuragura yabitewe na nyirantawe ye bishoboka bite nyirakubana nuko ubyara ye nyirakubana wumva mu ntege aracyariho niwe rwose aracyariho yanyoreje hano mabuja arabyibuka nige mwana rusimbutse ngiye guhana na mama niko ye wari uzi ntiwanyibwira n'imyaka yose umaze aha iyo nza kukwibwira simba nkijije uwera mabuja amenya yari kunyanga akanyicisha ibyabaye byose rero wari ubizi nari mbizi uwera namukuye mu ruzi inkombe zarwo zitangiye kumuteraterana ngo nadushinitse amenyo ikinyoma cy'ubugome cya nyirantaho wari ukizi nari nzi ko ngomba gukiza uwera gusa nakurikiranaga buri munsi by'amabuja yamukoreraga byose niko se wa mugore we uwera rwose yaragutwaye iki cyo kugeza ubu ushaka kumwica naracumuye yego ndabyemera ariko hanini nabitewe nawe nakugize nte ye kugira ngo utekereze kunyicira umwana icyanteye umutima mubi nuko nariraga uwera ntunyizere nari kukwizera birenze ko nari ngushatse si nkiyemeza kubana nawe nkamugushinga nanjye nari niyemeje kubana nawe ariko kuva nagera iwawe wahoraga uhangayitse utekereza ko ubwo ntari nyina w'uwera ngomba kumugirira nabi wifuzaga noneho ko ntera agati mu ryinyo rero ntibagirwa ko uwera ari imfubyi guhora ubitekereza ukabinyereka nicyo cyambujije amahoro wari waranshatse unkunze wari kunyizera kuki utabimbwiye ahubwo ugahitamo kwica uwera
ibuka narabikubwiraga ukavuga ngo naya nyina wundi. Oya simbyumva ntibishoboka nyine. Oya rwose byumve warananizaga wari uzi neza ko ntari nyina w'uwera ariko ugashaka ko munganira nyina. None se kuki utabigerageje? Yewe nta ungana nyina w'umuntu ntaho nabibonye. Kuki utangishije inama nibura? Nkugisha inama utaranyizeraga. Kuva unshatse ntiwigeze umenya ko ngomba kuba umugore wizerwa ntagombye kuba nyina w'uwera. Ni hahandi hawe ndaguhana. Simpagana icyaha cyanjye rwose ariko rero nkwiye imbabazi. Natekereje kwicana ibibi. Nanjye namagorwa yo kurera umwana wundi yabinteye. Ndagitangaze niko se nkunda baga. Ubu uravuga iki koko? Ari wari na nyina ntaho. Mwese muri mukuri. Tuzabuye impungenge uzikorera ari imfuzi. Nyina ntaho nawe azabura kantu. Abonye ufite impungenge. Nyina ntaho rero nta cyaha afite. Icyaha cya nyina ntaho nuko yatekereje kwica. Ingorane zariho mwembi mwari muzizi. Mwari kujya inama mukazikemura. Njye niko mbyumva. Nyirana urananiye. Ubugome bwawe buhanaguye icyizere nakugiriraga. Birarangiye nyine. Bose ndasaba imbabazi. Sinatera kundohora agahinda. Ubundi warukwiye. Ncibye imbabazi mpawe. Ndakubabariye ariko ndaguhana. Guhera none wamburwa icyubahiro cyamukambaza mihigo. Ariko rero databuja ntiwirirwe unyimvuguruza. Ntabyo nyingingamo narangije. Nikuwe. Niki wendaga kumbwira ubw'uburakari bwinshi bwambuzaga kukumva? Ngiye kukubwira ko umuntu yampamagariye kwiriba rya Bukunzi. Umuntu yampamagaye yari yihinduranyije. Ambwira ko ari bumbere icyanzu umwanza aciye icyobo. Ntiwashoboye kumumenya? Ntabwo namumenye. Reka ntimwibaze byinshi. Uwo muntu nta wundi yari jewe. Kwibo. Ukijijwe umwanzi yaramuciriye icyobo. Nanjye byaranduhije. Nagombye kwiyoberanya nemeye ko umugaragu ndi imfura. Kwibuka rero icyanzu cy'Imana. Wabaye imfura koko. Wabaye umugaragu mwiza. Ni koko. Kiba niba nashoboye gukiza uwera ni kubw'Imana si kubwanjye. Nta kintu nakugororera. Kwibo. Nguhaye uwera azakubera umufasha. Ndamushimiye. Uwera mwana wanjye. Nguhaye kwibuka. Uzamwubahe azagukamire. Ndamushimiye rwose. Amaherezo yaruzaga yageze pe. Nkundabaga. Nakubwira abaturage babukunzi bose batyaza amasuka yabo. Yego ye. Buri wese ahabwa icyati. Uwazi itegeko ahabwa igihano. Ndabyumvise databuja. Kwibo. Ndakwitaba. Uri icyanze Imana yaciriye uwera. Ngwino njye kugushimira mu gitaramo. Murakoze rwose. Nibyo koko. Murakoze. Ikinamico